Yes, uyu munsi tugiye kurebera hamwe umujene ukiri mutoya uri kubica bigacika bamwita iShowSpeed. Uyu iShowSpeed yagiye akora ibitangaza hirya no hino, aho ibinyamakuru hirya no hino biri kugenda bimuvugaho. Mwibuka ko iShowSpeed mu minsi ishize we yaje mu Rwanda, abona u Rwanda nk'igihugu cyiza, agenda ruvuga neza. Uyu mwana mbabwire ko akorera miliyoni 10 mu cyumweru, miliyoni z'amanyarwanda, miliyoni 10 zose ni amafaranga menshi cyane. Hano nta muntu wapfa kuyakorera mu gihugu cy'u Rwanda, biba bigoye. Ubusanga nyine ari abantu bafite inganda zikomeye cyane cyane nka za nganda nyine mamuzi ziba zikora nk'ibikoresho by'ubwubatsi, zishobora kuba zabikora nk'ibyo bintu. Ariko nyine akenshi uzasanga nk'izo nganda atari zo umuntu umwe, cyangwa se ugasanga ni inganda zihuriweho n'abantu benshi. Harimo abashoramari nyine bagiye bashoramo imigabane myinshi. Uyu iShowSpeed ukora byo ube ari kubikora. Uyu mwana afite ibintu byinshi cyane, afite amamodoka ahenze, afite amazu ahenze, kandi content akora kugira umenye ko content zishobora kuba zavamo akantu. Utazabona umuntu afite kamera ari kugenda yifata content ugire ngo nta kintu arimo, nta kintu ari gukora. Ejo neje bundi ibyo bintu byarye cyane bikavamo amafaranga, bikanamutunga cyane, bigatunga na famiye, bikagira n'ikintu bimarira igihugu, cyane cyane ku bintu bijyanye n'ubukerarugendo. Ni ukuvuga ngo content creator muri Amerika cyangwa se hano muri Afurika ni umuntu ukomeye cyane, ni umuntu ushobora kuzana impindura kuruta n'umuhanzi. Content creator uyu iShowSpeed we akora video zijyanye n'ibintu biri kuba ako kanya, icyo twita live streaming. We nibyo bintu we yikorera. Akaba akora n'izindi content zijyanye na siporo. Izi content za siporo uzasanga mu bintu bya siporo, nubwo azikina cyane ibintu byo gukina umupira, no, ahubwo we akenshi mu bantu akunda kuba ameze nk'ari proud yabo ni Cristiano Ronaldo. Niwe muntu we afana, uramubona hano kuri screen yawe imbere, uramubona iShowSpeed ari kumwe na Cristiano. Uyu iShowSpeed utaza kumwumva ukagera n'umuntu woroshye. We afite team y'abantu benshi bageze ku bantu 50 baba bari kugenda bakurikirana live streaming, ukuntu abantu bari kugenda bakurikirana amashusho ari kugenda acaho ku kanya, amajwi ndetse n'ibindi bintu nyine biri kuba ku kanya we ari kugenda akora. Akenshi we akunda gukora ibintu birimo energy cyane, birimo imbaraga, birimo umuhati cyane wa siporo. Uyu iShowSpeed kugira wumve amafaranga atunze, harimo n'indege mu bintu bura mu mitungo yatunze. Uri kumva ko ntabwo ari umuntu woroshye, kandi ku myaka yiwe mikeya cyane, ku myaka 21. Wibutse ko mu kintu cyamuzamuye cyane nicyo twita YouTube. Ndibuze kugenda nagusobanura n'ukuntu YouTube igenda ihemba amafaranga ku bantu benshi bazi ku bintu bya monetization. Ibi bintu bya monetization ndaza kubigusobanura neza ku buryo nibuzuye hari umuntu ukora ibintu bya content, cyangwa se hari undi muntu ukora ibintu bijyanye na video zigenda zica online, cyangwa se n'ibindi bintu bijyanye na social media, kugira utazamuca intege wumve ko wa muntu ashobora kuruta uruganda, wa muntu akaruta umuhanzi, wa muntu akaruta amafilimi, wa muntu akaruta ibintu byinshi cyane, akaruta n'umukinnyi ukina umupira w'amaguru. Ushobora kumva Cristiano akorera amafaranga menshi, ariko ngiye kukubwira ayo Mr Beast akorera Cristiano ntayahembwa, nta na kimwe cya kabiri kiwahembwa. Mr Beast bivugwa yuko ndibuze kugenda mvuga n'inkuru y'aba content creator benshi cyane mu gihe muzi, kuko iki kiganiro gikoreye ikintu kijyanye na content kugira wumve agaciro content yo ufite n'umuhate. Igihe wakoranye ikintu umuhate, ikintu ushobora kuba wabyungukiramo. Uyu iShowSpeed ndagenda muhuza n'abandi ba content creator bagiye babikora bakabigeraho, kugira uze gufashwa kuba kumva icyo kintu neza, ukumva imbaraga gifite. Nawe niba wiyaminiya ukaba ufite umuhate, nawe ukagira aho uhera, ukaba ugiye mu kintu ufite amakuru, ntuzigere wirukanka ujya gushaka ahantu hirya no hino akazi. No,
ufite interineti wirirwa ureba abantu ariko ntuzi uburyo interineti yawe wayibyazamo amafaranga. Ibi bintu nibyo ngira ngo gusobanure. Ibi bintu bikorwa gute? Uyu iShowSpeed ndibuze no kugenda bihuza n'abantu bo mu Rwanda kugira muze kubyumva neza, nawe kugira umenye inguni cyangwa se ko nawe wahunyuramo ugera kuri ibyo bintu. Kandi ni ibintu biba byoroshye, n'umuntu uri muri Afrika uwo ari we wese n'ibyo bintu yabikora. Nabo batangiranye struggle, nawe ntabwo uzabura struggle mu bintu uzakora. Bizakugora, abantu bazakunaniza cyangwa se ukore n'ibindi bintu bikunanize. Ari inyungu uribuze ko babivanamo, ndibuze kubishyira ku mpera z'iki kiganiro, nibo bumva ko biri bugufashe ugisoze. Uyu iShowSpeed yinjiza amafaranga menshi pe, na Cristiano nayo yakorera. Hari n'undi bita MrBeast nako akorera amafaranga menshi, Cristiano nayo yakorera. Gusa itandukaniro ryabo, MrBeast we ni content, uyu iShowSpeed akaba ari mu live streamer, akaba akora na content, akenshi akaba akunda kuzaprodinga ari kuri platform za TikTok na Instagram, akaba ari shorts, akenshi izo content za sport. Ariko mu busanzwe content zo kuri YouTube na Twitch ukaba usanga kenshi ari live streaming. MrBeast aho atandukaniye na iShowSpeed akora content za sport, akaba za prodinga kuri Instagram na TikTok ari shorts. MrBeast we agakora content zibijyanye no gufasha, agakora content zibijyanye no gutanga amafaranga, ibintu nyine byo kugira neza. Wakenshi abakunda kwerekana nyine showing off, niko navuga muri content ziwe. Hazamo abantu benshi, abo ntago ari we ku giti kiwe, hazamo n'abandi bantu, haza muri public nyine aba bantu benshi cyane. Naho ngatandukaniye na iShowSpeed we abari ku giti kiwe n'ababonse biwe, akenshi nibo bantu ugenda ubona, abandi bandi ugenda ubona muri live streaming ye ni randomly. Ndibuze no kukubwira ku kintu kijyanye no kwamamaza. Ibyo bintu byose ndibukuze kubihuriza muri iki kiganiro, uraza kubisobanukirwa. Uyu iShowSpeed ni ukuvuga ngo we mu bintu we akora live streaming, agakora n'izo content nakubwiye za shorts ashyira kuri izo platform Instagram na TikTok. MrBeast nawe akaba ari we muntu uyoboye urutonde kuri YouTube, mugo subscribingwa n'abantu benshi, agakurikiranwa na Cristiano. Kuri aka kanya Cristiano ashobora kuba yaranamuciyeho. Reka nze mbirebe mu kanya, ndaje nkubwire uko bimeze. Ni ukuvuga ngo uyu iShowSpeed na MrBeast content akora ziba zikurikiranwa n'abantu benshi, kandi akenshi ndaza no kugusobanura n'ukuntu views zibara. Umuntu wo mu Rwanda ukuntu ashobora kuba yabona amafaranga wenda nka views nk'igihumbi. Abantu bo mu Rwanda, abantu igihumbi bo mu Rwanda barebye video zawe igihumbi, ubonye 100 ry'amanyarwanda. N'urugero ndi kuguhereza, n'urugero wo muri Amerika, abantu igihumbi bo muri Amerika bagwaye amadolari 500 y'amanyarwanda. Urumva umuntu wo muri Amerika views zawe zikubyemo umunyarwanda inshuro nyinshi. Ni ukuvuga ngo uyu MrBeast we ashobora kuba yakora video ikarebwa na miliyoni 30 munsi umwe, igihe iShowSpeed we byamutwara amezi, bitewe n'ahantu ya live streaming abantu yigeze ajya muri Indonesia. Live streaming ikurikirwa na miliyoni 100. Ariko ni ukuvuga ngo iShowSpeed we miliyoni 30 mu minsi 2 cyangwa 1 cyangwa 3, ibyo ntabwo akenshi biragoranye. Ariko MrBeast we ashobora kuba yabikora inshuro nyinshi zisubiranyijemo, nk'inshuro 50 kuri 60, 50 kuri 60, ugasanga
video yakoze yarebwe n'abantu benshi kandi iyo video imara igihe kinini. Bora video nyinshi zo ku ma YouTube zungukira kuri ads nene advertising mu Rwanda ho nagihaba. Ibyo ngibyo rero bikaba byatuma Mr Beast arusha iShowSpeed amafaranga mu bintu bijyanye no kwinjiza kuri internet. Uyu iShowSpeed ari nayo tugarukaho cyane, we ari popular ku isi yose, aho arusha abandi nyine kuba ari famous. Uwo twavuga ngo afite nk'abafana benshi. Uyu iShowSpeed ari muri Amerika arakunzwe, ari muri Aziya arakunzwe, ari mu Bushinwa arakunzwe, ari muri Afrika arakunzwe, ari muri Europe arakunzwe, hose arakunzwe. Ariko ugasanga Mr Beast we akunzwe muri Amerika, akunzwe no muri Europe, muri Aziya ni bakeya, ni muri Afrika ni bakeya, ntago yigeze akaba hari naho batamuzi. Ariko ugasanga iShowSpeed buri mwana wese aramuzi bitewe n'ibintu biri crazy akora. We nawe gakora ibintu bya danje utazagira ngo akora n'ibintu bikanganye, no, ntago akora ibintu bikanganye, ahubwo we akora ibintu biri crazy cyane. Ugasanga yigira nyine nk'ikimara ukagira ngo ni ikimara, ariko mu busanzwe uyu afite private jet, afite Lamborghini. Urabona Lamborghini imodoka iri imbere yawe kuri screen iyo Cristiano Ronaldo. Akaba afite ibikorwa byinshi. Ibaze ko bonsa we umureba hari uwo bita Rudy, ahembwa miliyoni 80 z'amanyarwanda ku kwezi, no muri Afrika muri Ghana. Uyu Rudy ni umubonsa wa iShowSpeed, miliyoni 80. Ubwo boss wakorera zingahe? Uwo ni boss. Hari abatekinisi baba bakurikiranye live streaming bana bari muri control room, bari muri bya bimodoka bari gukora. Iyo bari gukora live streaming iri kuba ku kanya, hari ibimodoka ubundi biba birimo ibikoresho byo gustreaminga bakurikirana kuri control. Buri ka message kose kazamutse kaba kagomba kuhagera kuba ku buryo bata kubita ikiganiro copyright YouTube nyine bataba bavioletinze amategeko ya YouTube. Ako ka message bakaba bakavanyemo, indi comment igakomeza nzima. Abo nicyo baba bashinzwe, abari kuri control room, amakamera uko yestaye, buri kintu kiri muri control room. iShowSpeed uzabona ababonsa bari ku control bamubwira aya masaha yagiye, imbaho kurya amasaha yagiye twagiye. We niko babimeza, bafite abantu bamukontrola. Ni bonsa y'umubwira, bonsa ibifite utuntu mu gutwi, bamubwira twagiye turanyura muri iyi nzira. Niko babimeze. Utazabona bapfa kugenda ukagira ngo bari kugenda bayobye, no, bara ni koko muri control room baba bari kubibwira bonsa uri kubona ari kuyobora iShowSpeed, ukagira ngo we aza ahantu bari kwerekeza. Ni muri ubwo buryo bo bagenda. Rero uzasanga iShowSpeed ibihugu byinshi yagiyemo ari ibihugu byumva ikintu bita advertising. Uri mu content creator uba ugomba kumenya ko advertising nicyo kintu kirenze kizamura n'umucuruzi. Hanjye mushobora kuba mwamereza akazi kabakora advertising. So nukuvuga ngo iShowSpeed nko mu Rwanda ushobora gusanga nka Visit Rwanda ari ibiceri yamuhaye kugira agire mu Rwanda, no muri Ghana ari ibiceri bamuhaye. Mbega we baramupeya kuko abakurikiranywe n'isi yose. Nizo mbaraga z'umwinfluencer cyangwa se content creator. Urumva ko ari umuntu ukomeye cyane. Content creator ndagira mwibutse ko ari we muntu ushobora kuba yakurikiranwa kuruta umuhanzi, kandi ku buryo bwa buri munsi buhoraho, kandi agakurikiranwa n'imbaga nyamwinshi. Content creator niwe muntu ushobora kuba yakorera amafaranga yihuse mu buryo bworoshye, cyangwa se mu buryo bw'imitekerereze. We ni ugutekereza and then ibikorwa byiwe akabishyira ahagaragara, abantu bo kubireba we
barahari. Wibutsa ko ku isi hatuweho na miliyari zirenga 2 hafi 3 enye, ni muri icyo kigero. Nkwibutsa ko internet ihuza isi yose. Ndagira nkwibutse ko isoko riri kuri internet. Ni ukuvuga ngo ibintu by'ururimi, internet ntabwo ikigorwa n'ururimi. Ikinyarwanda gihinduka Igifaransa. So internet no kugira wumve imbaraga zayo ni ikintu gikomeye cyane. Niba uri uwamamaza uzamamarize kuri internet, niba uri ucuruza uzacururize kuri internet, ahubwo icyo uzashaka wowe ikizakugora ni strategy ni izakugora. So iShowSpeed uyu bitewe n'ukuntu akomeye. So naho ngaho tubisoreje, ibindi naho ubutaha nk'ibisanzwe. Yari billionaire Yep. Nizere ko za comment nababwiye muzajya mwandika, muzajya mwibuka kuzandika, mugasiga n'ibitekerezo byanyu. Izi platform tuzuvugiraho ibyo dushaka, tubaha amakuru dukeneye kubaha kandi twacukumbuye. Tugiye kuzajya tubahereza ibiganiro byiza cyane, aho muzajya mugenda mudukurikira bigiye bitandukanye. So nibyo ngibyo ni gati gateye pasi umwuzukuru w'intare. Tugiye kuzajya tubana mu biganiro bya buri munsi, aho ngiye kuzajya mbabwira amakuru agiye atandukanye. Ciao.